Waruziko ikiganiro cya Radio Rwanda. Tubashimiye kuba murimo kumva Radio Rwanda. Uyu munsi ku mugabane wa Aziya wose, kugira ngo abagabo baho bose bujuje imyaka yo gushaka babone abagore, byabasaba abagore miliyoni 200 biyongera kuba hasanzwe. Uriya mugabane ufite ikibazo cy'ubuke bw'abagore. Ibi byatewe n'iki? Mu bihugu by'Ubushinwa, Ubuhinde, Pakistan na Afghanistan, huzuye abantu benshi babyara umukobwa bakababaraho kwishima, kubera ko bavuga ko umukobwa yakuze ava mu muryango we akajya gufasha undi muryango kororoka no kwiyubaka. Uyu munsi babuze abakobwa kubera ko mu myaka yashize bakuragamo inda zari kuzavukamo abana b'abakobwa. Mu Bushinwa, mu bana bavuka uyu munsi 135 baba ari abahungu ku bakobwa 100. Bumwe mu bujura bweze muri ibi bihugu n'ubwo kwiba abana b'abakobwa bakiri bato. Hari imiryango ihitamo kwiba umwana w'umukobwa cyangwa se kugura umwana w'umukobwa ukiri muto cyane kugira ngo bajye kumwirerera maze azakure bamushyingira umuhungu wabo. Bahitamo kugura abana b'impinja b'abakobwa bakabarerana n'abahungu babo bazakura bakabashyingira. Mu bice bimwe na bimwe cyane cyane mu Bushinwa, gushyingira umwana wawe w'umuhungu birahenze. Umuryango w'umusore wishyura w'umukobwa amafaranga atagira ingano. Ibi byatewe n'iki? Nitwa Ismail Mwanafunzi. Iki kiganiro cyitwa Waruziko. Ikaze. Uyu munsi igihugu gituwe kurusha ibindi byose mu isi gituwe n'abagabo benshi kurusha abagore. Izi ni ingaruka za gahunda na politike zigeze gukorwa hano mu binyacumi by'imyaka yashize. Ibi byose byatangiye bite? Intambara ya kabiri y'isi kirangira, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zisa n'izakoze ibitangaza mu izamuka ry'ubukungu. Imibereho y'Abanyamerika ntabwo yasibaga kuba myiza no kuzamuka. Ubwoba Abanyamerika bari bafite bwonyine bwari uko uyu munezero wari kuzagira utya umunsi umwe ugashira. Ugashira biturutse ku bwiyongere bw'abaturage mu bihugu bikennye bashoboraga kumara kuba benshi cyane bagatangira kujya muri Amerika kuhatura. Kubera ubu bwoba, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hahise havuka imiryango mishya. Abanyamerika b'abakire bahise bishyira hamwe bagamije guca ubwiyongere bw'abatuye isi mu bihugu bikennye butasibaga kuzamuka. Iyi niyo ngingo yakozweho ubushakashatsi na Mathieu Connelly, umunyamateka wo muri kaminuza ya Columbia muri New York. Azi cyane itangira ry'iyi muvuma cyangwa se uyu muryango w'Abanyamerika watangije ibyo kuringaniza imbyaro mu isi. Umuryango wo kugenzura ubwiyongere bw'abaturage ufite abapapa benshi ariko ntabwo ufite abamama benshi. Iri ryari ihuriro ry'abantu bakomokaga mu ngeri zitandukanye, abahanga muri siyanse nk'umuhanga mu bwiyongere bw'abaturage Frank Norstein, abanyenganda nka John bitaga Rockefeller wa gatatu. Abo bose bari bafite ubutunzi butagira ingano kandi bari bashyigikiye iyi gahunda. Bose bari abagabo kandi bakaba abagabo bakire bari bafite amafaranga n'ubutegetsi. C'était surtout des hommes riches qui détenaient l'argent et le pouvoir. Ngaba abantu batangije iringaniza ry'urubyaro mu isi yose. Bifataga nk'abarinzi b'isi mu birebana n'imibereho. Bashakaga kurandura ubukene mu isi bakabigeraho bashinga za fondation nk'iyo bise le Conseil de la Population, Population Council. N'ubu uyu muryango uracyahari. Uyu muryango no mu nshingano wari ufite harimo gutunganya ubwiza bw'abaturage batuye isi. Intego yabo ya mbere yari ukugabanya ubushobozi bw'imyororokere bw'abatuye isi bashoboraga kuzigarurira isi. Abenshi barebwaga n'iyi ngingo nabo bitaga ababyeyi babi, ni ukuvuga abadafite amikoro ahagije kandi babyara abana benshi kurusha abafite amikoro ahagije. Bahise bashora amamiliyoni y'amadolari mu mishinga yo kugenzura ukororoka kw'abaturage mu isi. Izindi fondasiyo ebyiri zari zifite izi nshingano n'ubu zikiriho ni nk'iyitwa Fondation Ford ndetse n'iyitwa Fondation Rockefeller.
mu 1967 ubutumwa bw'aba bose bwihutishijwe cyane n'igitabo cyasohotse muri uwo mwaka cyitwaga The Population Bomb, La Bombe P. Wacyanditse umuhanga mu by'ubuzima Paul Ehrlich yaranditse ati ubwiyongere bw'abaturage ni kanseri. Ntabwo twakomeza kuvura ibimenyetso by'iyo kanseri gusa, tugomba gukuraho icyayiteye. Kugenzura ubwiyongere bw'abaturage nicyo gisubizo cyonyine gishoboka. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika iki gihe Lyndon B. Johnson yahise ashyiraho imirongo ngenderwaho ku bihugu bihabwa inkunga na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Igihugu cyagombaga guhabwa inkunga na Amerika cyabaga gitegetswe kugabanya abaturage bacyo. Muri iki gihe Ubuhinde bwari bumerewe nabi cyane n'amapfa ndetse n'inzara. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Lyndon B. Johnson yahise ahamagara kuri telefone minisitiri we w'ubuhinzi. Muri iki gitondo ubwira abantu ko perezida ubwo ashaka kumenya ibyo dutanga n'ibyo twungukira muri uko gutanga. Ibi ni ibintu byo guha agaciro cyane. Ndabizi ko tugaburira abana benshi aho mu Buhinde. Ibyo ndabizi ntabwo nkeneye umuntu ubinsubiriramo. Ariko mbwira, ni iki twebwe Indira Gandhi aduha? Umugeri w'inyuma ni cyo aduha. Abanyamerika bahise bahagarika inkunga y'ibiribwa bahaga Ubuhinde kugeza ubwo perezida w'Ubuhinde Madame Indira Gandhi yemereye gukora ibyo basabaga. Nyuma yo kubyemera, babahaye ibyo kurya ku ngurane yo gushyira mu bikorwa gahunda zose zo kugabanya urubyaro. Muri make, uwanze ubwumvikane yagombaga kwemera kwicwa n'inzara. Ibi kubishyira mu bikorwa ntabwo byari byoroshye kubera ko kimwe n'ibindi bihugu iki gihe hari hatarashira imyaka myinshi Ubuhinde bubonye ubwigenge. Ibi byari bisobanuye inkunga ziturutse mu burengerazuba bw'isi zitarebwaga ijisho ryiza na bamwe mu Bahinde. Niyo mpamvu mu nyandiko zo mu bubiko bwa Fondation Rockefeller ushobora kuzasomamo amagambo nk'aya ngaya. Ibihugu byose birimo kwiyumva nk'aho bikorerwa ivangura rishingiye ku bukungu no kuri politiki. Byakirana amakenga ibitekerezo by'ibihugu bikomeye binafite ubutegetsi mu biganza. Inkunga z'amahanga ahanini zibonwa kandi ni nabyo nka kimwe mu bikoresho bikomeye by'ubukoroni bugezweho. Iki gihe imwe mu nshingano z'umuryango w'abibumbye kwari ugufasha ibihugu bikennye kudatinya no kutagirwaho ingaruka n'amategeko bashyirwagaho n'ibihugu bikomeye byo mu burengerazuba bw'isi. Mu 1969 uyu muryango w'abibumbye wahise ushinga ishami ryawo rishinzwe kugenzura ubwiyongere bw'abaturage mu isi, UNFPA cyangwa se FNUAP. Ishami ryawo rishinzwe abaturage. Iri shami ritari rifite aho ribogamiye nk'uko babivugaga, leta z'ibihugu bikize byo mu burengerazuba bw'isi bya bazenguruka igihugu batanga uburyo bwose bufasha abantu kuringaniza imbyaro. Abanyamerika n'Abanyaburayi iki gihe batanze amabusi n'amajip yahise ahindurwa clinique mobile, amavuriro agendanwa. Conseil de la Population murayibuka, ya fondation yashinzwe n'itsinda ry'abakire biyemeje kuringaniza imbyaro mu isi yahise inshingano zikomeye Minisiteri y'Ubuzima muri Koreya. Izi modoka zigomba kwifashishwa mu kuzamura imibereho y'Abanyakoreya
by'umwihariko hitabwa ku bibazo by'ubwiyongere bukabije bwabo biri mu nyandiko za Fondation Rockefeller. Mu bigo nderabuzima abagore bagirwaga inama yo gukuramo inda. Gukuramo inda cyabaye igikorwa cyorohejwe ku buryo bitari bikiri ngombwa kujyana na se w'umwana igihe ushaka gukuramo iyo nda. Mu gihugu hose herekanwaga za sinema zigaragaza ubuzima bwiza bw'umuryango muto. Abahinde nabo bagombaga kubyara abana bake. Kuva mu 1956 clinique mobile cyangwa se za modoka zitanga serivisi z'ibitaro zatangiye kuzenguruka mu byaro bya kure hirya no hino mu Buhinde. Umuryango mpuzamahanga mu kuringaniza imbyaro wari ushinzwe Ubuhinde kuri iyi ngingo witwaga IPPF, the International Planned Parenthood Federation, umwe mu miryango mpuzamahanga ikomeye mu birebana no kuringaniza imbyaro. Za 50 mu Buhindi bwose habarurwaga centre zirenga 42,000 zitanga serivisi zo kuringaniza imbyaro. Bari bafite clinique mobile cyangwa se za modoka zitanga serivisi z'ibitaro zirenga 800, bakagira igisirikare cy'abakorera bushake b'ubuvuzi barenga 400,000. Fondation Fort de na Rockefeller zahise ziha amafaranga za kaminuza n'ibitaro kugira ngo bafashe muri gahunda yo kwigisha abaturage uburyo bwo kubyara bake. Hakoreshejwe uburyo ikiciro cy'injijuke zose z'igihugu zahise zitangira gusangira ubwoba n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi, ubwoba bw'uko ubukene rimwe bwazabatera kubera ubwiyongere bw'abaturage bafite amikoro make. Umwe mu mpuguke mu myororokere woherejwe mu Buhinde na Fondation Conseil de la Population ni Dr. Sheldon Sigol. Uyu ni umunyamerika yoherejwe New Delhi afite misiyo yo guhimba uburyo bugezweho bwo gufasha abahinde kugabanya imbyaro. Muri ubwo buryo harimo no guteza imbere uburezi bw'imyororokere cyane cyane mu makaminuza. Abanyamateka bamwe bo mu Buhinde nyuma baje kumenya ko uyu Sheldon Sigol yinjiranye rwihishwa mu Buhinde udupira two gufunga inzira z'imyibarukiro z'abagore. Kuri douane yababwiye ko ari imitako ya Noheri. Abakozi ba douane ntabwo bari bazi ibyo ari byo. Mu buryo leta itari izi yatangiye kujya ashyira utwo dupira mu bagore. Mu nyandiko zo mu bubiko bwa Fondation Rockefeller hagaragaramo ibyo Sheldon Sigol yandikiye abayobozi be muri Amerika. Ubu ngubu icyo nkora ni uguha abaganga bigenga udupira mfite. Tumwe muri two turimo turatugeragereza ku nkende. Ndatekereza ko ari ngombwa kwegeranya amakuru mu buryo bw'ibanga mbere yo gusaba ko twadutanga mu mavuriro ya Leta. Ntabwo nshaka kubisaba Minisitiri w'Ubuzima kuko yahita byanga uko byagenda kose, bitewe n'uko turimo gukorera ubushakashatsi ku bantu. Agapira kari keza cyane kubera ko bakinjizaga mu mubiri w'umutegarugori akaba yanakibagirwa. Bwari uburyo bwiza cyane mu kuringaniza urubyaro. Izi nyandiko zinagaragaza ikoreshwa ry'ubundi buryo ubusa n'ubukomeye nko kumisha imiti itera ubugumba mu byaro bakoresheje indege cyangwa se bakayivanga n'amazi abantu banywaga. Izi nyandiko zinagaragaza ko hatekerejwe kwamamaza ibikorwa byo kuryamana hagati y'abafite ibitsina bimwe no gushyiraho imisoro ku bana ukajya usora amafaranga bitewe n'umubare w'abana ufite. Abagore bemeye kwifungisha batangiye guhabwa agahimbaza musiki. Mu 1975 leta y'Ubuhinde yategetse abagabo n'abagore 1,800,000 kwifungisha. Nyuma y'igihe abari bashinzwe iyi gahunda bavumbuye uburyo bwiza bwo kugabanya imbyaro mu Buhinde. Uburyo bwanagize ingaruka zikigaragara n'uyu munsi. Kurema isi itagira abagore. Gukora ku buryo abantu bazabura bo babyarana. Uyu munsi iyo bavuze ihohoterwa rishingiye ku gitsina nko gufata ku ngufu ndetse n'irindi hohoterwa cyane cyane ryibasira abagore, amaso yose ahita areba Ubuhinde. Hari intara zimwe na zimwe z'Ubuhinde ziba zirimo abahungu barenga 120 ku bakobwa 100. Henshi mu Buhinde abana b'abahungu 20 bavuka uyu munsi ntabwo bazigera babona abagore. Ubwinshi bw'abagabo ugereranije n'abagore ni ikibazo. Hari ubushakashatsi bwagaragaje ko abagabo benshi batashatse baba bafite ibyago byinshi byo kugira imyitwarire mibi imeze nk'iy'ubuzererezi. Ubaza ibyaha by'urugomo n'ubugizi bwa nabi bikorwa mu isi, ibyinshi ni ibikorwa n'abantu batigeze bashaka. Agresivite cyangwa se amahane y'umuntu afitanye ihuriro rya hafi n'ingano y'umusemburo w'abagabo witwa testosterone. Abantu batashatse b'abagabo nibo bagira uyu musemburo mwinshi. Umuntu wese ushatse umugore ingano y'uyu musemburo ihita igabanuka, bivuze ko umunyamahane ushatse umugore aba afite amahirwe menshi yo gutangira gucisha make, bikaba akarusho yabyaye. Ku bantu bose iyo bamaze kubyara ingano y'impuhwe zabo iriyongera.
iyi ni imwe mu mpamvu zitekerezwa ko zitera urugomo mu Buhinde. Umubare w'abasore benshi badafite amahirwe yo kuzabona abagore. Dore uko ibi byatangiye. Mu myaka ya za 70, nubwo hari harakozwe byinshi ngo abantu bagabanye kororoka, ariko mu bihugu nk'Ubuhinde hari hakivuka abana benshi. Abaturage bari bakiyongera cyane. Uyu ni Mathieu Connelly, umunyamateka muri kaminuza ya Columbia muri New York. Icyo batari batekerejeho nuko mu miryango myinshi yo mu byaro abana ari ubwiteganyirize bw'izabukuru ababyeyi baba bafite. Ikindi ni uko mu bice bimwe na bimwe by'imijyi abana ubwabo bibeshaho bakabeshaho n'imiryango yabo niyo baba bakiri bato. Ni nk'iwacu, ngiyo impamvu hari abantu bakoraga uko bashoboye kose bagakwepa uburyo bwose bwashyizweho bwo kuringaniza urubyaro. Abashinzwe politike bagombaga gushaka ikindi gisubizo kuri iki kibazo. Sheldon Sigol n'abandi bari bafatanyije byarangiye bashoboye gutoresha itegeko ryemerera abantu gukuramo inda. Mu ibaruwa yandikiye abamukuriye, Sheldon Sigol yaragize ati: "Igihe kirageze ngo gukuramo inda byandikwe mu mategeko yo kuboneza urubyaro mu Buhinde. Twategereza igihe kingana iki ngo Ubuhinde bube bwemeje mu mategeko yabwo gukuramo inda?" Henry Kissinger iki gihe yari umunyamabanga wa leta ushinzwe ububanyi n'amahanga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. President yari Gerald Ford. Mu 1974 mu nyandiko yamaze igihe kinini ari ibanga yiswe Kissinger Report yaragize ati: "Nta gihugu na kimwe kigeze gishobora kugabanya ubwiyongere bw'abaturage kidakoresheje gukuramo inda." Gukuramo inda cyari ikintu kitapfa gutekerezwa mu Buhinde. Nta dini na rimwe ryashoboraga kubishyigikira, haba Hinduisme, Islam cyangwa se Abakristo. Kugira ngo iki gikorwa cyumvishwe abantu kandi bakemere, byasabaga intwari ikomeye. Un fils perpétue la lignée du père et du grand-père. Umwana w'umuhungu ni usigasira amaraso ya se na ya sekuru. Umukobwa we ntashobora gukora ibyo. Ni byiza kubyara umwana w'umuhungu kubera ko abumbatira izina ry'umuryango. Iyo umukobwa ashyingiwe, izina rye ry'umuryango rihita rizima, agafata ry'umuryango w'abandi. Nk'ubu njye nahindutse umugore wa Kim. Je suis par exemple devenue l'épouse de monsieur Kim. Ni umwe mu banyakoreyakazi babayeho mu myaka ya za 70. Nubu abaturage benshi mu burasirazuba bw'isi baracyatekereza gutya. Ngiyi intwari imwe rukumbi yashoboraga gukemura ikibazo cy'ubwiyongere bw'abaturage: kubyara abahungu gusa. Muri Korea, iyo umuryango wabyaraga umwana wa mbere akaba ari umukobwa, bamufataga nk'impano y'Imana. Umwana wa kabiri nawe iyo yazaga ari umukobwa, nawe yabaga ari mwiza nta kibazo. Umwana wa gatatu iyo yabaga ari umukobwa, ababyeyi batangiraga guhangayika. Umwana wa kane iyo yabaga ari umukobwa, kwabaga ari ugutenguha, deception. Bamwitaga runam, bisobanura le dernier avant le fils, ubanziriza umuhungu. Muri Korea hari ba runam benshi, ni izina bita umwana basa n'abahamagara amahirwe ngo ukurikiye hazaza ari umuhungu. Kera kabaye iyo babyaraga umuhungu bamwitaga gwinam, le fils précieux, umuhungu w'agaciro. Mu Bushinwa bwa kera, mu muryango w'abitwa abasonge mu majyaruguru, bagiraga umuco utari mwiza na gato. Ababyeyi babaga badafite amikoro yo kurera abana benshi, ariko bakaba barabyaye umuhungu bataga abana b'abakobwa babyaye, bakabasiga abana bagapfa. Mu muco w'Abashinwa batandukanye bavuga ko mu bintu bitatu bibi bishobora kuba ku muntu: ikibi kurusha ibindi byose ari ukubura abagukomokaho. Ibirebana no kugira abazagukomokaho bireba abahungu gusa. Udafite umuhungu ubwo ntawe uzamukomokaho. Mu Bushinwa, umwana w'umuhungu abagomba kwita ku babyeyi be igihe bageze mu zabukuru, kubera ko ejo nta buryo bw'ubwiteganyirize baba bafite. Mu myaka ya kera, abakora muri serivisi zo kuboneza urubyaro bemezaga ko gukunda abana b'abahungu kw'Abashinwa ari ryo zingiro ry'ubwiyongere bwo kubyara benshi. Mathieu Connelly ni umunyamateka. Les responsables, abayobozi ba za fondasiyo zo kuringaniza urubyaro nka Fondation Ford cyangwa Conseil de la Population, baje kumenya ko mu bihugu bikennye ababyeyi benshi baba bifuza kubyara umuhungu. Bahise batekereza ko baramutse bashyizeho uburyo bwo kumenyesha umubyeyi igitsina cy'umwana atwite, byazatuma ababyeyi bitabira gukuramo inda, bigatuma abaturage bagabanuka byihuse, ce qui entraînerait une baisse rapide du taux de fécondité. Hamwe n'ubu buryo ababyeyi bashoboraga kubyara abana bifuza gusa, ni ukuvuga abahungu. Kari akazi k'abashakashatsi,
bidatinze hahise havumburwa uburyo bwo kumenya igitsina cy'umwana uzavuka indi kigira amezi 10. Ni isuzuma bita amniocentese. Iki gihe hari hafunguwe ku mugaragaro ikiswe avortement selectif des filles, gukuramo inda zizavukamo abana b'abakobwa. Mu gushyigikira kubyara abana b'abahungu benshi kurusha abakobwa, batekerezaga ko mu gace cyangwa se mu gihugu habaye hari abahungu cyangwa se abagabo benshi kurusha abakobwa, byaba ari byiza ko kugabanya imbyaro, kubera ko abagabo 10 bari mu gace gatuwe n'abakobwa 2 n'abagabo 10 bose batera inda abo bakobwa 2 ngo babyara abana bageze ku 10, cyane ko kubyara k'umugore bimusaba amezi 9 mu gihe kubyara k'umugabo bimusaba iminota itageze ku 10. Habaye hari abakobwa benshi n'abasore bake, byaba ari ikibazo ku bwiyongere bw'abaturage, kubera ko abahungu 2 bashobora kubyarana n'abakobwa 100 bose batuye mu gace runaka, ubwo abana bavuka bakaba ari 100, mu gihe abagabo 10 ku bakobwa 2 bo batarenza abana 2 mu mwaka. Ubushobozi bwo kugaragaza igitsina cy'umwana wasamwe yari intwaro y'ingenzi mu kugena umuvuduko w'ubwiyongere bw'abaturage mu bihugu byo mu burasirazuba bw'isi. Mu Buhinde, itegeko ryemerera abantu gukuramo inda ryatanze umusaruro. States arrives at Capital Airport near Peking, the People's Republic of China. Peka, igihumbi na 972 ku itariki ya 21 y'ukwa kabiri. Itariki yabaye ibiganiro by'amateka hagati ya President Mao Zedong w'Ubushinwa na Richard Nixon wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Henry Kissinger. Baganiriye ku kudasumbanya ububasha kandi bongera gushimangira ubushake bwabo bwo kwimakaza amahoro mu isi. Nta mpamvu n'imwe hari yatuma tuba abanzi. Nta n'umwe muri twe wifuza gutsikamira undi. Nta n'umwe ushaka kugira ukuboko kurekure ngo ategeke isi. Ni Richard Nixon. Mu gihe uyu munsi Ubushinwa na Amerika birebana ikijisho kubera ubucuruzi, iki gihe bwo ntabwo Amerika yari ifite ikibazo cy'ubucuruzi bw'Abashinwa buzamuka cyane, ahubwo yari ifite ikibazo cy'ubwiyongere bw'Abashinwa ku isi. President Nixon agishingura ikirenge i Pekin, imiryango yarafungutse ku baharanira kuringaniza imbyaro. Imiryango mpuzamahanga yigenga y'Abanyamerika niyo ya mbere yabanje kujya mu Bushinwa. Mu 1979, ikigega cya Loni gishinzwe abaturage FNUAP cyahaye Ubushinwa miliyoni 50 z'amadolari. Deng Xiaoping wayoboraga Ubushinwa iki gihe yahise akoresha aya madolari atangiza politiki y'umwana umwe rukumbi. Amamiliyoni y'abahinzi bahise bahabwa amahugurwa yo kuba abajyanama b'ubuzima, bahita babita les docteurs pieds nus, abadokteri batagira inkweto. Akazi kabo kwari ugutanga mu baturage uburyo bwose bwo kuringaniza urubyaro, ariko cyane cyane bari bashinzwe kumenya ko abafite abana batarengeje umwe.
banigishaga abantu ubuzima bw'imyororokere. Ibirebana no guhuza ibitsina mu Bushinwa byahise bihinduka ikibazo cya leta, affaire d'état. Umuryango IPPF, Fédération Internationale pour le Planning Familial, ushinzwe ibyo kuboneza urubyaro, wafashaga leta y'Ubushinwa mu birebana n'amikoro mu kuboneza urubyaro. Mu Bushinwa, iyi politike y'umwana umwe rukumbi yongereye ibikorwa byo gukuramo inda z'ababyeyi bendaga kuzabyara abakobwa. Abaturage bari bategetswe kubyara umwana umwe wenyine, bakoraga byose bishoboka kugira ngo uwo mwana umwe azabe umuhungu, kubera ko bizeraga ko kugira ngo ugire abazagukomokaho bisaba kubyara umuhungu. Uyu munsi nanone mu bice bimwe na bimwe by'Ubushinwa, umuhungu aracyafatwa nk'ubwishingizi bw'izabukuru ku babyeyi, kandi akaba icyizere cy'uko umuryango utazazima. Umuryango wo mu Bushinwa ugereranywa n'igiti, igihimba cyangwa suruti ruba rugomba kuba ari runini cyane, amashami akaba menshi n'amababa akaba menshi cyane. Uku niko batekereza ko umuryango ubushobora kuba ku isi mu myaka ibihumbi. Ku bagabo batabyaye abahungu ngo bagire ababakomokaho benshi, mu Bushinwa babahaye izina Kwankun, bisobanura branche nue, ishami ryambaye ubusa. Ishami ryambaye ubusa ni umugabo uvuka agakura, agasaza, akarwara, agapfa, bikaba birarangiye izina rye rikaba rivuye ku isi.